uyu mwana arandushya nagapfa kurya ibibonetse byose cyane nk'ubu arwaye cyakora ibi rwose pe arabikunda n'ubu arwaye nzi ko ari buryo Hello bakunzi ba Kingsway TV amazina ni Vianney Jamari Kwitonda Irwangiza miragwa ruhana ngamuhanga umeto muhundi ashamba nisurinda murasarisanya nasukirwa amazi kagenaga kubisuka n'inkuba inkuzika yagaranza nkabihaje abashagisora abanyarwanda ngira ngo ni uburyo zina batabuka neza ko ari njewe wowe witwa nde urakoze cyane nanone ni ka kazi keza kandi dukunda gukora buri munsi ubu ni bwa butumwa bwanyu tuba dutwaye ngira ngo muri kubireba iyo mbihagaze hagati n'ibyishimo byinshi ndimo ndamwenyura haba hari kintu mwakoze turabashimira cyane iyo mushyira imbaraga zanyu subscribe like and share murabikora kandi mubikora kubwishi n'impamvu tubakunda cyane abantu bacu rero ubu ni ubutumwa bwa RAURENCE wa mwana mukunda cyane duherutse kuganiriza ngira ngo urekura bino birere urabyibuka neza twabivuyemo kandi twari turi kumwe n'uyu munsi ndakwinginga ngo nyamuneka tugendane none ko tugukunda cyane kandi tugatuguha ikaze nimo tujyane turabakunda cyane asante Habari. Warwaye? Komera, sibyo? Jo. Wari wicaye kuzuba? Eh, barashaka izuba. Nubwo narindegeye. Hey. Wiriwe neza n'uburwayi? RAURENCE twagarutse kugusura. Uranyibuka? Nyine mama wawe? Eh. Eh mama rero tuje kwirebera RAURENCE nanone. Eh. Uyu ninde? Yewe na umuturanyi wacu. Eh abari. Eh ko wihije kugita. Eh mwe bare. Mama tuje kureba RAURENCE. Uyu nundi mwana wawe? Uyu ni wa mukobwa wanjye wabyariye hano. Eh. Hari nundi mukuru wa RAURENCE? Eh ari mukuru wa RAURENCE urwaye wari umunyeshuri ariko Ni hatari basi. Bakunzi ba Kingsway TV ni hano twageze ngira ngo murabyibuka neza twicaye hano impande za kino giti kwa RAURENCE. Sibyo se? Ndi kubabwira abandi bari badukurikiye, sibyo? Uyu munsi tuje kukureba nanone, sibyo? Reba abantu bishimira. Wabonye ko tukuzaniye wa mucere wa washakaga? Ndi. Tukuzaniye bya bintu byose washakaga. Wabibonye? Eh, ibira ni byawe siko? Uramwenyuye? Eh, ni baro Nago turi ndago urewe bizi mama nago iyo turi kugenda gutyo kunguko turi kugenda tuza gusura abantu bwacu bwa kabiri sibyo nago dutinda cyane ukora ibiganiro nyine by'iminota mikeye turabanezerewe niko yi wigeze wamenya ko twaje gusura RAURENCE umwana yarabimbwiye rwose numva ndishimye kuko nago nari impara ariko nago mba ndi kuremba muri hafi kubera ko n'umwana nyamuneka mudutambukirize ibyo bintu bishira hariya umwana ukunze gushaka umuntu muba hafi aho kubera afite uburwayi bwamureteye ubumuga RAURENCE reka manda nkuzana na gatebe kaho ndabizi mbonye ya ntebe yicaraho hafi anga RAURENCE yicara siko abonye ko abayicaye anga RAURENCE aha RAURENCE uraho komera tagira aya ongera wibwire abantu babwire muraho
niryo byenyine babwira mwebere kuza akandi ndishimye kubabona Yesu yababwire mu Cyongereza yababwire mu Cyongereza bakazi mu Cyongereza ya niba ukazi kavuga Reka nzendebe Sindi kuko bavuga uko bavuga ngo ndishimye I am happy I am happy to see you. Wow! You are happy to see us. Even we are happy to see you again. Yes. Hey, thank you. You are welcome. Wow! Kana ingia mzuri, see you. So sasa turi kuri televizion hano sibyo babantu twarimo turakubwira bari kuri America, Norvege, Australia, Uganda, Rwanda, Tanzania, Kenya, Burundi, nana vuga nibindi. Baje kugusura sibyo nanone uribuka se kwasabye igitoki n'agakeri ko kujya ngaho umbwira ntabyo wabonye nabibonye mwakoze kubizana mwakoze kubizana nubwo rero uyu munsi sibyo tugeze hano ngo urwaye sibyo ko twizere ko mumara gutekera agatoki ukamera neza sibyo mama ngwino nawe nitugushyira inyuma wabonye ko yishimye Laurence nanjye ndishimye rwose ubu nta murara afite kuko ntameze neza ararwaye amazi iminsi arwaye kuva mwava hano yamaze iminsi nk'itatu amezemo gake ubu twiriwe kurwara urabona n'umunaniro urimo ariko turishimye kubabona kandi ndishimye ko mwamusezeranyije ko muzamusura yarabimbwiye naramubajije ko mbona wari uri hano nagusize mu nzu bitati hari abantu bambwiye ko baje kunsura twari turi kuganira ati kandi mama bambwiye ko bazagaruka nanjye ndishimye rero kuba mugarutse nk'uko umwana yabimbwiye Laurence warabivuze si wari ubizi ko tuzagaruka Ya mama rero twe turi King's Way TV ariko nago turamenya amazina yawe nubwo se Laurence yatubwiye ayi uje nago rya Laurence naryibagirwa ariko amazi nkibwira ni ngende ivyani ja Marie kwitonda nubundi nkuko nabwiye nkora kuri televiziyo bita King's Way anje nitwa Mapendo Elina nk'abandi umubyeyi w'uwo mwana n'abandi bana bangana abandi bana barindwi umutware se ari kandi umutware ntago turi kumwe ntago nagize ubushobozi bwo kwicarana nawe bwo kubana nawe ariko arahari hariho gusa nitubana sinzi yara ariko arahari bibaho mu buzima pole ariko tu na kondisi ihoraho hari igihe bizahinduka cyane kubera Imana nk'ubu sinari nzi ko mwaza hano mwanzanira nk'ibi bintu ariko n'Imana ndayishimye ibakoresheje Laurence ararya nanjye ndye ndajya mutegera nkoremo nawe arye ubwo ari ubimanaginga uzajya umbwira yoze udusahane bibe biri gusha twirire sibyo so rero reka manza nsubire kuri Laurence hari abantu badutumye kuri King's Way TV sibyo urashaka kubamenya se hari umuntu yatubwiye ngo tuze kukwereka ifoto ye sibyo hari umuntu wadutumye abantu babibonye nyine twarashe turamuganirize tukuganirije tugushyira kuri televiziyo nabyo uzi se ubwo turi kuganira abantu bari kudukurikira gatanu kuri kagenzi kako sibyo hanyuma rero bakavuga ngo nyamuneka twabonye wa muntu mwaganirije twabonye ko akeneye ibi mumufashe kandi Laurence ukuntu yavuze Laurence vuga ukuntu wababwiye ngo wari ukeneye baguhereza gake urabwiye ngo ugiye mu maye kano kantu niko nkunda kurya nyuma gasubiremo akantu ko nkunda kurya ni igitoki n'ibirayi n'umuceri aha ibyo rero twabizanye wabibonye ni atari kwera ubwo rero mzere yuko urarya uko mvumerewe neza sibyo mama ibyo yasabye twawe muzani mwakoze cyane mwongere Imana ibasubiriza aho mwakuye ibyo akunda kurya wa mugani uyu mwana arandushya ntagapfa kurya ibibonetse byose cyane nk'ubu arwaye cyakora ibi rwose pe arabikunda n'ubu arwaye nzi ko ari buryo noneho rero ari umukobwa bita uw'amahoro Jane Jane aba muri Amerika zira state zateye imbere arahakurya yavuze bati
nyamuneka mwangerera kuri RAURENCE mukagira ikintu mumufasha. Yakoze na Imana imwongera imigisha myinshi. Umva kumucanga aravuga ati nyabuneka nabarebye nabakunze reka nigerere kuri RAURENCE. Haza n'undi bita uyu nguri kumureba. Uwimana Dina. Dina ba. Kuri Sweden nawe. Nabwiraga Rona. Abibonye. Narakubwiraga ngo hari abantu dukurikiye bari muri Congo, Burundi, Rwanda, Tanzania, America, Sweden, Norway, aba bantu uri kubareba sibyo? Uyu nawe aturuka muri Sweden. Undi rero nawe namaze kubwira wa mahoro je naturuka muri America, uyu aturuka muri Sweden. Abantu bose babadurutse mu bihugu bitandukanye ariko bakaba barabonye icyo kiganiro cyawe sibyo? Abibonye ikintu baba bose bakwibuka? Ngaho gira icyo umubwira rero. Yabizanye. Yadutumye. Kamubonye? Yakoze cyane kubizana. Nawe ndamushimye cyane. Uramushimye cyane? Wamubonye ukuntu asa neza? Murasa muri n'inzobe mwese sibyo? Njye nsigika. Gusa n'igikara urashaka kuba inzobe se ngo ndiku muzungu? Oya usa neza sibyo? Wabonye ko nawe usa n'uyu muzungu? Uyu rero bamwita Uwimana. Nawe bamwita Uwimana Dina. Sibyo? Nubyaro kano uzakite Uwimana Dina. Secondary gukura. Tabone gukura. Nicyo kibazo ufite? Ariko bari gukura wa Imana izagukuza urukumva. Ni gukuza ukabyara kano uzakite Uwimana Dina. Sibyo? Sibira kazabara k'Imana se. Nawe uri Uwimana ntabwo uzaba uwo cyakindi abantu bose banga bagakunda Imana urakibuka? Urakibuka? Harya bakita cyane? Ubushize yaratubwiye ngo cyakindi abantu banga bagakunda Imana ngo ni cya Shatani. Yabikuganirizaho? Ajya yinganiriza. Ubu yayirakariye rwose ngo niyo yamuteye kwikubita hasi. Ngo Shatani cya kindi kibi ngo pu, niyo mpamvu uri kureba n'isura yayifunze. Wa mugabo naramwibutse. Yitwa Deo. Amwita Deo. Uramenye ntukibagirwa abantu bagufashije sibyo? N'uyu nguyu ntuzamwibagirwa mwita Uwamahoro Dina, Uwimana Dina sibyo? Hamwe n'Uwamahoro Jene nawe ntuzamwibagirwa atuye muri Amerika sibyo? Ngaho bashimire kugira ngo akajambo kuwabwira rwose. Rwose ndabashimiye. Ongera akandi kajambo kamwe numve. Kuraba? Ndabakunze cyane kandi nabo nimbabona bizanshimisha neza. Urabakunze cyane? Ndaza kubiberekana bari kubireba urikumva? Nabo baraza kumbwira bari ni bantu mati ntabwo turamukunze cyane. Nzongera ngaruke siko bimeze? Uzanyakira? Yego. Uzateka n'umuceri turye nanone? Oya ntuzajya mu ziki kutazagwamo nzabyira mama uteke neza ubundi muze kugeraho neza. Uzamubwira uteke ashiremo iki kugira ngo bihumure neza? Ashyiremo ngibi itomati hamwe n'ibitunguru hamwe na tungurusumu. Ibyo birungo kari byinshira mama wumvise? Ibyo byose ugomba kuzabishyiramo kugira ngo turyoherwe. Aho rero nawe ugira akajambo ubabwira hanyuma tugire twigendere. Ariko nawe wamubona? Namubonye rwose. Ameze neza. Ndi kureba uko asa wagira ngo n'umutima ni kumeze, kuko umuntu ukunda umuntu gutya akifuza no batuma ubutumwa mukamusohoza mukamugezaho. Ndi kureba rwose nanjye namusabira imigisha myinshi kimwe namwe mwese. Uburyo iyo umuntu agutumye ukamutumikira nawe uba uri umuntu mwiza. Mwese Imana ibampere umugisha. Urakoze cyane. Mama RAURENCE wajyaga wibuka kumugirira neza nyine ukamushirira nyine ahantu aho kuryama neza atarabona kano gakoresha agiye kujya aragakoresha amerwe neza. Njyewe kubera ko nta mikoro menshi nari mfite ariko yari afite agakeka ke akaryamagaho rwose nanjye nkumva nshimye Imana kuko niko ndi nyine. Nabonye umufarisa ubwo azajya
ugiye kugira ryama kumufarisho kagakiye kurakajugunye sibi urumva meze uterera ndangande meze neza uzajya uryama ugakitera ukidunda niba ari nagafuzi ukagafuza neza umva meze neza siko bimeze ute kujuragira ikibazo sibyo ubu uko menga uri kunyamuga cyucu angati bari kwakuzanira akantu keza sibyo uwa mahoro jen hamwe na w'Imana dina bavuga bati na mpamvu yo kugira ngo umurwayi yongera ryame hasi ntuzongere kuryama hasi sibyo kanuzamererwa neza siko hanyuma rero ugiye n'amavuta waherukaga kuyarya waryaga amavuta bwoko ki nayaryaga ariko ari mu biryo Nana rero nako uzayarya atari mu biryo utayareba gutyo ngo ugira ngo uzayarya atari mu biryo ujye urindira mama yateke sibyo siko utagira ngo ari yaracyeye kuri ngo yarya ari mabisi no bayarya yatetswe siko kandi urabizi sibyo kandi umva ukometse agaruka kugusura siko Imana nibishaka wakoze kuduha ikiganiro nta kindi wakongera twigendere nta kibazo so nuko byagenze mama nta kindi yakongera twe turagiye buriya tuzagaruka ubutaha muzagaruke ni kare bimvurirwa nisubira shatse kuvuga ko tubishimiye amarembo akinguye amarembo arakinguye cyane ko tubatse urugo nyine ndi kureba nyine ya rugo rwo nta bushobozi mfite bwo kurwubaka ni gutya tu unararangije nagaritwe gukuri nago rero si kuri twe gusa n'abandi amarembo arafunguye abarika bifuza kugira neza abantu mugirira neza abandi rwose namwe Imana igibongera imigisha dukaribisha abantu ngo amarembo arafunguye ntibumve ngo nabajura amarembo arafunguye abajura bo nabajura cyangwa babandi RAURENCE yanga babandi benshi bamwe baza babashitani sibyo ariko aramwanga satani satani aramwanga yamukoze nabi ajya mbira ko ari satani wamukoze nabi ajya akunda kumbwira ko impamvu yanga satani ngo yamukoze nabi niyo yikubise hasi arambwira satani niyo yantuye hasi inkora gutya ndayanze niyo mpamvu uri kureba nta byishimo afite satani aramwanga kandi satani ni mubi nanjye ndamwanga oya aragatsindwa aragasanga dutambutse twiyambukiye uruzi twigereye iwacu kanani icyo kintu uracyumva neza ndacyumva aragasanga twigendeye atsindwa mu izina rya Yesu nagazongera kugaruka sibyo yaruriwe Satani uramwanga? Ndamwanga cyane. Oya, wamubwiye Satani nta kindi. RAURENCE. Humura ntagazagaruka sibyo? Tuzajya tugusengera nawe ujye ugerageza usenge kugira ngo agende ahunge sibyo? Nuzika ati nyamasengesho. Azahunga mu izina rya Yesu. Imana izakurinda siko? Bye. Turatashye. Ingawa dusezere rero. Mugende neza. Reka nze mukore mu ntoki neza. Mugende neza. Ariko nureba ko tugukundiye wishimye uri kumwenyura. Ngo tugende neza, sibyo? Kandi tuzagaruke. Amahoro. Hanyuma none wakusaba urete washima, siko bimeze? Ubwo rero tubashima ahubwo ayo mashina yawo n'icyubahiro n'icy'Imana. Amina. Uravuga neza cyane. Wakiuride. So bakunzi ba Kings TV. Tugiye kubasezeraho kano kanya sibyo ariko ngira ngo murebe ibyishimo biri kuri RAURENCE biri kuri mama we ndetse nubwo wenda mutari kwimenya neza n'uyu ngo yishimye ngira ngo muri kuri ubwo rero nimwifuza kudutuma ubutatsongera tuhababere kandi uyu munsi nk'uko bisanzwe yari vyanisha amare kwitonda mandi mu kiganiro nk'uko bisanzwe n'uyu munsi ngiye ahandi kandi saba turi kumwe iteka n'iteka turabakunda cyao cyao